abaturage murakomeye. Iyi soko nayigenzamo nkakora ubusilamu, nkasenga insengero nyinshi, Imana bisabwa iyi ikofi yanjye yakamye disi. Reka njye mu musigiti nsenga, Imana imuhereze amafaranga. Imana uduha isukari ukayishyira mu gisheke kandi mu rugo ashaka kugura imodokari, uko ufata isukari ugashyira mu gisheke, nawe ishyire mu ikofi ku mafaranga, ashyire mu ikofi yanjye. Imana ndaburiza tutamenye cyane, Imana ajya gusara mbona zitayashyiramo kandi mugire nishyiramo byo byererana, mu ikofi nayo nabijemo byererana. Tereka nsara wala bagiye kutubwira ijambo risoza n'Isilamu kandi aravuga mu Cyarabu. Amen. Wa mugabo we, kivuze ngo Imana yakunze isi yose yiremana ubuhanga. Ngewe murateye ibijumba, hakera ikijumba kimwe mu ruyogi, kandi Imana irema umuntu ikamuha amatwi n'amaso n'amenyo n'umunwa n'amazuru n'intoboro ebyiri, ngewe ikaba yarampaye intoboro imwe. Rero mwami rero reka mubwire ibintu bitanu, ngiye gusara mbe mu budive nta kibazo, kuko Imana isenyereje abantu benshi iri umwana nabo mwabyemerana, warize arametirije Uwiteka Imana azadutabara. Aho rero genda wongere usare usoze wala kibara kadira asanga umusilamu ari gusara yicaye. Wa mugabo we urarabya kandi usanze wese amaguru wese amaguru urasa nk'aramugaye ngo bimenye. Yahise ambwira ati arakaruguru y'ahantu kabitse ati abigishwa babiri n'abatandatu babiri, abigishwa banyuraho batambuka bagenda gusura imasisi, bageze ku muturage aramubwira ati wa mugabo kawigendera. Icyo ni itangazo cya mbere Imana yakoze. Murakoze.